y'amakuru acukumbuye. Yes, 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 this is VIA TV online. Ndagira ngo tugende tugaruka kuri byinshi biye bitandukanye hano ku mihanda ya showbiz ndetse turagenda turebera hamwe amakuru arimo aragenda avugwa ariko hari ingingo nyamukuru tugiye kugenda tugarukaho. Ngira ngo uko ubonye kuri title turagenda tureba ari inkuru iri kuvugwa cyane cyane kuwo bita The Beno bita Diamond Platnumz. Diamond ku mugoroba yagize gutya atangaza ko indirimbo yarangiye. Ariko turagenda tugaruka ku bijyanye n'indirimbo ariko mbere gatoya hari izindi nkuru ziri kugenda zitrendinga tugira ngo nazo mugende muzibona isa kuyindi. Ndagira ngo kumenyesha yuko uwo bita Edu Softman yamaze kugaragaza umukunzi we kuri uyu mugoroba kwa kabiri ku itariki 29 kubaza 2021 nibwo uwo bita nyina w'umuntu urwiririza Davis nibwo yafashe ifoto ari kumwe na Edu Softman bari ahantu bose ubana bari kuri ubuzima ayishyira kuri status ye ya WhatsApp ngira ngo abantu benshi bakomeje kugenda bibaza ese niki kiri kujya mbere ariko nawe yashyizeho umutima noneho bisobanuye ngo bari mu rukundo gira ngo ni ikintu cyo kwishimira ariko nubwo abanga barimo barishimira ibintu bijyanye n'urukundo uwo bita uwo mwakunze niko nabyita uwo bita Ariel Ways no bita Juno kizigenza bagize bati mu minsi yashize ari ugize kuvuga ati nyamara ibi bintu bizarangira mu marira mu muhindura umusazi Wezi ku munsi wejo yagiye kuri Twitter garagaza gahinda gakomeye. Abantu benshi batise bigenze bite mukobwa mwiza. Uyu munsi Juno mu gitondo byuka vuga yuko arambiwe aka kadruvayo kadashira. Kurundi ruhande kwa Wezi abana bati hama hamwe ibi bintu wabyishoye muzi ko bizarangira mu marira. Mukanya gato gashizo bita Juno ati mwoka byaramwe nta muntu nyitereta ndi singo. Amakuru mfite nuko ibi byose byatangiye ku itariki ya mbere z'uku kwezi kukuboza turimo. Uwo munsi witwa Ariel Ways yakomeje gukurana n'uwitwa Babo baza gushyira utu video tudasanzwe kuri Snapchat. Ibintu bitashimishije Juno na gatoyi. Baba ku itariki eshanu none Ariel Ways yarabihuhuye ahita ashyira ifoto kuri IG ayabigogwa ari hanze. Ways yabihuhuye last week we na Babo mu kavideo nashyize kuri IG bagaragaye bakubita ibyana ku bibuno papa. Witwa Juno ati ndakarabye ahita kanda ni follow kuri IG uwitwa Ways ati yo ibyo nanjye nabikora bobo. Dushyizemo hagati ikidutanye ngira ngo ni ibintu byatangiye kuvugwa ku munsi w'ejo ubwo Juno kizigenza yagaragazaga ko ari singo no bita Ariel Ways nawe akavuga ati ibintu nanjye ndabirambiwe ariko byose hari kiri kubitera ni nyuma yaho uwo bita Bobo akoranye indirimbo n'uwo bita Ariel Ways ibwiye indirimbo yageraga kuri Instagram yabo barimo baragenda bayamamaza bagaragaza shooting videos uburyo biheze kuri set uburyo bahagaze nibwo bita Juno kizigenza byamukoza ahantu nimukoza ahantu rebwo niko gufata umwanzuro wo kuvuga ati ibi ngibi tubivemo ariko bigaragara ko ashobora kuba ari uburyo bwo gutwika kugira ngo iyi ndirimbo nayo nijye hanze izasange tuyitegereje turi benshi kandi mu bigaragara nuko ari indirimbo nayo ubona ko ishimishije ngira ngo dukomeze twihute turebe no kuri iyi inkuru iri kuvuga cyane ku muhanzi Diamond Platnumz hamwe n'uwo bita Zucu biri kugaragara ko ngo bashobora kuba bari mu rukundo ni kubwo ku munsi wa Noheli nibwo hagaragaye ma status agaragaza ko abantu bari gusangira ku munsi wa Noheli aho yari mu masaha ya saa 8 z'ijoro bigaragara ko bari kumwe ku meza ariko abantu bakomeza guhamya ko iryo joro baba bararanye ariko Diamond yabyutse abitangaza avuga ko ibi ngibi atari byo kandi na nyina wa Zucu avuga ko babana nk'inshuti ntago babana nk'umukunzi ngira ngo nayo ni inkuru mamukeneye kugira ngo umumenye se ni iki kugenda kivugwa nanone tugiye twihuse cyane tugaruke kuri ya nkuru yacu twagiye tugarukaho cyane uwo bita Meddy nawe arimo aritegura kwibaruka ngira ngo ni mu mwaka ugiye kuza urabona ko harimo ibintu byinshi kandi byiza ku bahanzi bacu mbere yuko The Ben ashyira hanze album Diamond yagize ati indirimbo nayo katuyishyire hanze nanjye ndumva nkeneye kuyumva cyane abantu bayibona ngira ngo ni ikintu cyashimishije abantu dore ko ama status yabaye menshi cyane ahantu hirya hino bagenda batangaza ko indirimbo rwose ari indirimbo igiye gutuma umuziki nyarwanda ugera ku yindi ntera kandi na Diamond nawe yishimiye kuba yarakoranye n'uyu mugabo ngira ngo ni ikintu dukomeje kugenda tubona ko kirimo kiragenda kizamura umuziki nyarwanda nyuma yaho na Harmonize agaragaje ko akunda uwo bita Bruce Melody bakanakorana indirimbo nayo itegerejwe mu minsi mike cyane ubu ngubu hari kwibazwa ngo niyihe ndirimbo igiye kuzaba hit muri iki gihugu cy'u Rwanda hagati ya The Ben na Diamond cyangwa se Bruce Melody na Harmonize ngira ngo byose no kugenda tubikurikirana hafi kandi tukomeze du supporting umuziki nyarwanda turiye ko hari indi ntambwe batera dore ko nabo bafashe indi ntera bageze ku rwego mpuzamahanga kugira ngo nabo barebe ko umuziki nyarwanda wakomeza kugenda utera imbere
dukomeze kuri Bruce Melody nawe inkuru yindi nawe twamugarukaho nuko uyu mugabo bitaramo yarafite mu gihugu cy'u Burundi muri Canada ndetse no muri Dubai bijya bitaramo byose byasubitswe byaryariswe Kigali World Tour byose byamaje gusubikwa kubera iki cyorezo cya COVID-19 gikomeje kugenda kiyogoza isi. Muri ibyo bitaramo kandi hatumiyemo bita DJ Magnu ndetse no bita na byatsinda ry'umuziki cyane bazi gucuranga babita Symphony Band. Ngira ngo nabo bamaze kugira gutyo batangaza ko ibyo bitaramo byose bibaye postponed batakibonetse muri ibyo bitaramo kandi ntago bikibaye ubwo turutegereje kugira ngo tuzamenye se n'igihe gihe bizongera kuba kugira ngo twongere turebe ko umuziki nyarwanda twakongera tukabyina nk'ibisanzwe. Ngira ngo nongera kukwibutsa ko ugomba gukanda subscribe hanga kuri VIA TV kandi ibihe byose tuzaya tuguha amakuru ukeneye muri comment hasi ujye utubwira ngo hanga turakeneye inkuru ku muhanzi ukeneye kugira ngo Republika ndi n'umupfakazi wano egwegwe kuva navuka vonagera kwise Yabo, urumana mubi, ujya kundogesha njyewe akamwana ukanumbisha amaji. Yabo, urimbwa uri ingegera, uzambwa uzapfa nk'ingegera kubera ububandi bwawe ugenda urimanganya abantu. Yabo, uzandegera uko kufara kurambwa wakabwaho. Urumva? Tu sekejo se sekejo sekejo no serie. Tu sekejo. Tu sekenejo wound. Kese jeze nejo. Isso o que você diz? Tu sekejo. Nejo wound. Namuke bgao kese seguseka wapi. Abakristo bazaje tempo nibo bazaje mu ijuru gusa. Toka. Fuck you. Only Christians from Zion Temple are the ones who are going to go to heaven. Abadasengera muri Zion Temple bose ishyano ribaguyeho. Kuri gicucuri ni kirese. All those who don't pray in Zion Temple they have trouble. Niko sha singututse ariko rero ungira ngo wateje gu. Kabaye. Wambwa. This. Ufite ikivugo? Kabasatsi bagira imizungu bw'inyuma. Tumbiwe. Tumbiwe. Ugize. Tumbiwe.